duhahe ikaze mukunzi wacu hano ku rubuga rwa tudayi tuwigezeho amakuru agiye atandukanye abera hano mu gihugu cy'u rwanda ndetse no hanze y'u rwanda reka tubisegureho kuba twari tumaze igihe tutaboneka kuri runo rubuga ubungubu rero rwahinduriwe amazina nk'uko mwarimu bimenyereye rwitwaga today tv turahindura amazina tuwita cano yawe ariko ubu noneho twagarutse nka today tv rero wowe icyo usabwa ni ukudukurikira ukaduha umwanya wawe tukugezaho amakuru agiye atandukanye ikindi turagusaba gukora subscribe kugira ngo noneho amakuru tugiye kugenda tugutegurira umunsi ku wundi ugiye uyabona mu ba mbere reka tugusuhuze wowe tunagushimire wowe uri mu nce zigiye zitandukanye z'isi haba mu aba abadiaspora b'abanyarwanda bari mu bwongereza muri amerika mu faransa ndetse n'izindi nce zigiye zitandukanye ariko tutibagiwe n'abadukurikiye bari hano hafi y'imbibi z'u rwanda ndetse n'abanyarwanda muri rusange ni inkuru rero ibyutse ivugwa cyane inibazwaho na benshi ku mugabo Jean gatabazajeho mariviyani awugeze kuba minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu na guverineri w'intara y'amajyaruguru aya makuru twayakomeye ku kinyamakuru bwiza doti komu niba rero wifuza kugira icyo uyamenya aho uraza kunyarukira kuri kino kinyamakuru hanyuma usome birambuye ariko natwe turaje kugira ngo tugufashe kuwusobanukirwa byinshi kuri aya makuru yagiye avugwa gusa icyo twavuga ni uko aya makuru ntabwo tubizi neza koko niba ari ukuri nk'uko byaje kuba byatangazwa turashaka rero ko nawe uza kwisesengurira ukaza kugira icyo igitekerezo bitangaho uyu rero ni mwanya wo kugira ngo udukurikire ku mbaho n'imbaga zatsi zigiye zitandukanye harimo twita insitagaramu fesibuku hose n'utudayi tivi guverineri gatabazi jean mariviani wahoze ari minisitiri bw’igihugu ari na guverineri w'intara y'amajyaruguru amaze amezi abarirwa mu munani atagaragara mu ruhame ndetse irengero rye rikomeje kuba amayobera mu ntangiriro za bibiri na makumyabiri na gatatu ubwo ni muri kanama icyo gihe nibwo uyu mugabo yatangiye kutagaragara mu ruhame ndetse no kumwabahore mbaga ze yakoreshaga zirimo urwa ekisi yahoze akoresha cyane ngira ngo muraruzi ni urubuga rwitwaga twita agatabazi ni umwe mu bahoze bakoresha cyane uru rubuga akurikirwa n'ababarirwa mu bihumbi ijana mirongo icyenda na bitatu ndetse nk'umwe mu bagiye bahabwa imyanya ikomeye mu buyobozi bw'igihugu yakundaga kurwifashisha asubiramo bumwe mu butumwa n'inama perezida paul kagame yagiye aho abanyarwanda mu bihe bigiye bitandukanye biciye mu mbwirwaruhame ze igenzura ikinyamakuru bwiza yaje kuba yakora ryerekana ko gatabazi gatabarija mariviyani uheruka kwandika ubutumwa bwe bwo kuri ekisi ku itariki makumyabiri nyakanga bibiri na makumyabiri na gatatu icyo gihe yashimiraga perezida paul kagame wari wahaye imbabazi abaherukaga kwitabira umuhango wari wiswe uwo kwimika umutware w'abakono waherukaga kubera mu kinigi aho mu karere ka musanze gatabazi icyo gihe yagize ati mwarakoze nyakubahwa perezida wacu paul kagame ku nama impanuro no kudukebura mutwibutsa umurongo twahisemo nk'abanyarwanda wo kubaka igihugu gishingiye ku bunyarwanda cyangwa se nashono ayidentiti tuyobowe n'intekerezo y'indominyarwanda rwanda sipiriti yo sano muzi iduhuza twese yunze mati nyakubahwa perezida paul kagame imbabazi mwaduhaye tuzazubakiraho turwanya byimazeyo ikintu cyose cyashaka gusenya ubumwe bw'abanyarwanda kuko arizo mbaraga zacu tuzaharanira kandi no guke buri uwo ari we wese washaka kujya mu mitekerereze ishingiye ku dutsiko uwo munsi kandi gatabazi yasubiyemo amagambo perezida paul kagame yigeze kuvuga agaragaza ko guhitamo ndetse no kwihitiramo neza nabyo ntabwo bihenze ni ibintu ubanza ukisaba wowe ubwawe mbere yo kugira icyo ubikoraho mu bigaragara ni uko urubuga rwa ekisi rwagatabazi rwari rugikoreshwa kugeza tariki ya makumyabiri na gatanu nyakanga yakoraga ripositi y'ubutumwa bw'abandi bantu mbere yo gusa nuruvaho burundu kuva icyo gihe nimero ya telefoni ya gatabazi yahise iva ku murongo burundu sale n'izu zo kuri uyu wa mbere tariki ya makumyabiri na gatanu urwe ubwo umunyamakuru yageragezaga guhamagara iyi nimero yasanze iyi nimero idaherewe ku murongo gatabazi ese yaba afungiwe ahatazwi amakuru ahurizwa n'abantu benshi avuga ko gatabazi wanigeze guhagararira ishyaka rya rpf inkotanyi nk'umudepite mu nteko ishinga amategeko yaba afunzwe ni amakuru anemezwa na bamwe mu nshuti ze baganiraga nawe nubwo ntawemeza aho yaba afungiwe kugeza ubu amakuru y'ifungwa rya gatabazi cyakora nta rwego na rumwe rubifitiye ububasha rurigera ruyemeza yemwe n'ibyaha yaba yamaze amezi umunani akekwaho ntibizwi ese gatabazi yaba yarakozweho no kujya kwimika umutwaro w'abakono ni ikibazo twifuza ko nawe waduhaye igitekerezo gatabazi byamenyekanye ko ari umwe mu bakomeye bitabiriye umuhango wo kwimika kazoza jisite wari wahiswemo n'abakono bagenzi be ngo ababere umutware kuri ubu nawe ubwo turabwo kazoza atakigaragara mu ruhame mu bandi bamenyekanye ko bitabiriye uyu muhango harimo abasirikare batatu bo mu rwego rwa koroneri ndetse muri kanama umwaka ushize perezida kagame yatangaje ko umugabo mukuru w'ingabo z'u rwanda jenal mbaraga muganga yamumenyesheje ko yabafunze gatabazi nk'umwe mu bari abanyamuryango bakomeye muri arapiyefu inkotanyi ntibizwi niba yaba yarahawe igihano gisa nk'icyabo mu gushyingo bibiri na kabiri nibwo gatabazi jean mariviani yirukanwe na perezida paul kagame ya muri minisiteri y'ububwikirite bw'igihugu asimburwa na musabyimana jean claude kugeza ubu ngubu ukiyoboye agatabazi ubwo yari amaze kuvanwa kuri uyu mwanya yanditse ubutumwa burimo ubusabe imbabazi perezida kagame ku bw'intege nke yemeye ko ashobora kuba yaragiye agaragaza amwizeza ko yiteguye kwiga no kwikosora uyu mugabo yagiye avugwaho andi makosa menshi kandi mbabazi nk'izi yazisabye muri gicurasi bibiri na makumyabiri ubwo umukuru w'igihugu yamuhagarikaga by'agateganyo ku nshingano za guverineri w'intara y'amajyaruguru yari afite ngo abanze akorwe iperereza ku makosa yakekwagaho aya makuru twayakusanyije ku rubuga bwiza doti komu tugira na make dukura kuri twita turifuza rero ko utanga igitekerezo cyawe hanyuma ukavuga uko ubyumva ese gataba azi ko uko yaba yaragiye hehe andika muri komenti ukore sabusikaribu kugira ngo ujye ubona amakuru agiye atandukanye